Yego ye, yinjira. None se chérie, ko ndeba winjiye uje kuryama, sibyo? Aha wakoze étude se? Oya papa, ni ukuri ndumva naniwe cyane rwose, ntabwo ibyo nari kubibonera umwanya. Ariko se sha Jolie, ko ndeba ibintu byinshi utabyitayeho, ubu koko wumva ni ukuri uzimarira iki? Mbwira, wumva ni ukuri uzaba iki? Papa, njyewe ninkura nzaba admin kuri Facebook. OK, none se nyuma y'ibyo byose wumva ari icyo uzakorera ababyeyi bawe? Yewe papa, nzabongera ku nshuti zanjye zo kuri Facebook, nicyo kintu gikomeye nzabakorera. Ibyo se wumva bizatumarira iki, mwana wanjye? Ngaho mbwira, ubu ni ikihe kintu gikomeye uzaduha njye na mama wawe nk'ababyeyi bawe koko? Oh, ibyo birumvikana cyane papa. Ikintu nzabakorera gikomeye wowe na mama, nzabaha password ndetse n'amazina byanjye nkoresha kuri Facebook. Ariko si ubu nkore étude ra cyangwa niryamire? Ah, ase reka niryamire, nzaba niga. Ugize ngo iki sha Jolie? Ngo urashaka kuryama? Ibeshye se nze tubonane. Icara hamwe nze ngira ibibazo nkubaza. Mwarimu wawe yambwiye ko wabaye umuswa mu ishuri. Ariko se papa, ibi bintu byose bazajya bakubwira uzajya ubyemera? Reka reka reka, njyewe ndabihakanye, ntabwo ndi umuswa nawe, kandi nawe urabizi ko mu ishuri ndi umuhanga. Ah, OK, reka nze tubonane, reka nze nicara aho ngaho bimbwire neza. Niko ngaho nsubiza rero ibibazo ngiye kukubaza niba ushaka kuryama. Twagiye. OK, ngaho mbwira, Adolf Hitler yaguye mu ruhe rugamba? Ibyo ni ibintu byumvikana cyane, yaguye mu rugamba rwe rwa nyuma. Ah, ngaho mbwira sha, u Rwanda rwabonye ubwigenge ku wuhe munsi? Ariko papa, nawe rekera kwigira nk'umwana. None se ubwo ntabwo ubyumva ko nyine u Rwanda rwabonye ubwigenge ku munsi w'ubwigenge? None se utambeshye, niyo basinye amasezerano y'ubwigenge? Abayasinyiye ku mpera z'urupapuro. Ayiwa cyane, ukomeje kundya mu mutwe. Ubu minerval nkwishyura ni iki koko? Ariko sha ntacyo, reka dukomeze. Ngaho nsobanura impamvu itera gutandukanya kw'abashakanye. Papa, impamvu itera gutandukana kw'abashakanye nta yindi, ni ukubana. None se ubundi Nelson Mandela yavutse ku wuhe munsi? Oh, ibyo nabyo, ibyo ni ibintu byoroshye. Nelson Mandela yavutse ku munsi yavukiyeho. OK, ngaho mbwira, ubu nguhaye imineke 8 ngo uyigabanye abantu batandatu, wabigenza gute? Ah, yewe, iyo mineke 8 nahita nyengamo umutobe, ubundi nkabagabanya umutobe. OK, ngaho mbwira, ni irihe zina bita umuntu uhora ubaza ibibazo bitarangira? Ni papa. Ii, wa cyana, urananiye, urananiye. Ii, ubu nabuze ikintu nagukorera kuko ubu minerval nkwishyura ni iki koko, wa muswa we? None se ubundi papa, amafaranga unyishyuriramo ku ishuri wazayampaye nkajya nyiriramo imineke, cyangwa nkajya ngo ndangura imineke nkayenga nkacuruza imitobe? Class, harya ninde wanyibutsa ibintu twize ejo? Twize ibihugu n'imirwa mikuru yabyo. Ariko se ubundi ijoro, reka nkubaze, Pakistan na Tanzania ni ibihugu cyangwa ni imiceri? Ni ibihugu we mayoneze, kandi ntuzongere kumbaza icyo kibazo. Ariko Jori, uzi ko koko mbimenye kuri injiji. Pakistan na Tanzania ni imiceri, ntabwo ari ibihugu. Ariko ubwo uzi n'ikindi, injiji ni wowe, ntukomeze kunyita injiji ahubwo. Ariko ubwo Joriji na Kibwa murapfa iki aho ngaho ra? Muhaguruke mungire mugere vuba vuba. Muhaguruke se ntararakara. Prof, impamvu turi kurwana, Joyce arimo aranyemeza uburyo Pakistan na Tanzania ari imiceri, kandi niba watwigishije ko ari ibihugu. None se nyine prof, ibyo mvuga si ukuri? Pakistan na Tanzania si amoko y'imiceri? Aha yemwe, ngaho mureke tubireke. Ngaho nimusohoke mujye gukina. None se prof, turajya gukina saa 1 za mu gitondo aribwo tukinjira? Ahubwo dusobanurire niba Tanzania na Pakistan ari ibihugu cyangwa ari umuceri. Ndavuze ngo mujye gukina we, kandi mugere vuba vuba. Mwaramutse nyakubahwa, nitwa Jolie Joannette, mfite imyaka 18. Yego, waramutse neza. Nyakubahwa, nzindukiye hano nje gukora interview y'akazi. None se wahamagawe nande? Nari nasomye itangazo ryanyu mwanditse ritanga akazi. Eee. None se sha, ubu witeguye gukora interview, dutangire? Yego rwose, nyakubahwa. OK, twagiye. None se ubu uramutse ufite indege yikoreyemo amatafari 500, warangiza ugakuramo rimwe ukarijugunya hanze, ubwo waba usigaranye amatafari angahe? Ah, ibyo biroroshye cyane, naba nsigaranye amatafari 499. OK, ngaho mbwira inzira eshatu ushobora gukoresha ushyira inzovu muri firigo. Ufungura firigo, ugashyiramo inzovu, warangiza ugahita wongera ugafunga firigo. Oh, OK, ngaho mbwira izindi nzira enye ushobora gukoresha ushyira urukwavu muri firigo. Ah, ufungura firigo, ugakuramo ya nzovu washyizemo, ugashyiramo urukwavu, ubundi ukongera ugafunga firigo. Oh, ariko sha, uzi ko uri umuhanga? Niwitwara neza ndaguha akazi, ariko interview ntabwo irarangira, turacyakomeje. Bose, nta kibazo, komeza umbaze. OK, ngaho mbwira sha, uyu munsi intare yagize umunsi mukuru w'amavuko, inyamaswa zose zirahari uretse inyamaswa imwe. Iyo nyamaswa ni iyihe itabonetse mu munsi mukuru w'intare? Yewe bose, nyuma yo kubitekerezaho nsanze inyamaswa itagiye mu munsi mukuru w'intare ari urukwavu, kubera ko urukwavu rwari ruri muri firigo. Ah, none se ni gute uriya mukecuru twabonye ku kiyaga ari buje gushobora kwambuka kiriya kiyaga, kandi tuzi ko twese habamo ingona nyinshi? Ah, yewe bose, wihangayika, kuko uriya mukecuru ntabwo ari buribwe n'ingona, kuko ingona zose zagiye mu munsi mukuru w'intare. Ubwo rero umukecuru ari bwambuke neza, nta kibazo. Ariko yewe mwawe, uzi ubwenge pe! Ariko reka nkubaze ikibazo cya nyuma, nugitsinda ndaguha akazi. None se kuri ya mukecuru byaje kurangira apfuye ni ukubera iki? Yishwe n'iki? Yewe bose, ndakeka yarohamye mu mazi rwose. Oya yewe, uratsinzwe pe! Uriya mukecuru yishwe na rya tafari wajugunye uri mu ndege, niryo ryamwishe. Ngaho igendere, uratsinzwe. Banyeshuri rero, nizere ko mwakoze homework nari naraye mbahaye. Ariko prof, buriya ushobora guhanira umuntu ikintu atakozera? Oya rwose, ntibishoboka, ibyo ni ibintu byumvikana. Ah, yewe Mana ishimwe! Prof, nari nagize ubwoba kuri bunkubite. Homework waraduhaye ntayo nakoze, ubwo rero byumvikane ko utari bunkubitire ibintu ntakoze. Yewe sha Jori, nkurikije ukuntu uri umuswa, wowe n'ibyo utakoze nabiguhanira. Ni wowe muswa muri iyi class yose, none urimo urarenga ukavuga amagambo nk'ayo ngayo koko, ndabiguhanira pe! Ariko prof, nka buriya wifashe ukanyita injiji, biba byumvikana ko wowe uri umuhanga. None se niba uri umuhanga, mbwirira ijambo "kabaye" barivuga gute mu Cyongereza? Mbese nyine urebye ka barivuga kabaye. We, byiza cyane, byumvikane ko nawe uri injiji. Uraho, ni mushiki wa Joriji Banete. Nabasabaga ko mwakanda follow cyangwa subscribe kugira ngo mujye mubona comedy ziwe. Murakoze.